Passions News. Reka nkusuhuze kandi nkwifuriza kugubwa neza aho uherereye mu bice bitandukanye. Iyi ni Passions News nk'ibisanzwe, twagarutse no mu nkuru zitandukanye z'ibyamamare entertainment mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda, kuko hari ibiganiro byinshi turi kubategura bizagenda bibageraho, cyangwa se inkuru nyinshi zitandukanye z'ibyamamare, yaba uko inkuru isohotse, yaba ari mbese uko inkuru ije, mbese tukayibagezaho kandi ku gihe. Rero turi kumwe mu biganiro bitandukanye, icyo usabwa ni ukudushyigikira ukora subscribe kugira ngo ujye ukurikirana inkuru z'ibyamamare bitandukanye. Uyu mwanya tugiye gukora ikiganiro. Iki kiganiro kiravuga ku bijyanye na Saint Valentin. Ni umunsi w'abakundana dusanzwe tuzi uba mu kwezi kwa kabiri ku itariki 14. Rero uyu munsi tugiye kureba se ibyamamare byacu mu Rwanda byitwaye bite, cyangwa se bifashe gute, cyangwa se amakupure mu byamamare byacu, nyine amakupure abigize ari mu byamamare tuzi hano mu Rwanda. Se nabahe bastari hano mu Rwanda tuzi tuvuga ngo twiteze kuzareba uburyo bazizihiza Saint Valentin yabo. Nk'uko tubizi uyu mwaka watangiye, twavuga ko ari umwaka w'urukundo ku byamamare byacu, kuko ni umwaka watangiye n'ubundi mu gusoza habaye ubukwe bwa The Ben, hakurikiraho ubukwe bwa Muyango, Ken Solo n'abandi batandukanye, n'andi makupure abo baporopoje nka Naomi n'abandi batandukanye. Urumva ko ni umwaka rero w'urukundo rwose ku basitari, ni umwaka ubona ko ari mwiza. Hari n'andi makupure ari kuvuka avuka atandukanye y'abasitari amwe tutari tuzi. Rero reka turebe ngo noneho ni ayahe makuru ari muri bano basitari bacu, cyangwa se ano makupure tuzi hano mu Rwanda, uburyo bazabitwaye, cyangwa se duteganya, turi kwibaza ngo bizaba bimeze bite, bazabitwaye gute. Kaduhere kuri couple ya Pamela na The Ben. Pamela na The Ben ni couple nk'ibisanzwe dusanzwe tuzi, ni couple yabaye imaze igihe, kandi abantu bakunze, abanyarwanda bayikunda ndetse n'abandi batari abanyarwanda, kuko ni couple isanzwe izwi. Iyi couple rero bakaba bararushinze ku itariki mu kwezi kwa 12 ku mwaka ushize, nibwo bashinze urugo, bagiye gusezerana imbere y'amategeko ndetse n'imbere y'Imana, baba umugabo n'umugore. Uyu ni umwaka wa mbere, cyangwa se ni umwaka wa mbere, cyangwa se ni Saint Valentin ya mbere igiye kuba bari kumwe nk'umugabo n'umugore. Urumva icyo kintu? Ubwo rero tugiye kureba se bazaba bameze bate. Iyi couple rero izaba iri muri Uganda, kuko muri Uganda ku itariki 14 z'uku kwezi kwa kabiri The Ben afite igitaramo azakorera muri Uganda ku munsi wa Saint Valentin. Hashize igihe tubona amakuru yuko The Ben azajya gukora igitaramo kuri uno munsi wa Saint Valentin. Rero ni The Ben uri kumwe n'umukunzi we n'ubundi, aho hano noneho bateganyije kuzakora ikintu nk'aho se kuvuga cyangwa se gusangiza abakunzi babo abazabitabiriye kino gitaramo, basangiza inkuru y'urukundo rwabo, uko bakundanye, uko byagenze. Rero bashaka noneho kuyasohora. Twagiye twumva, murabizi, twagiye twumva amakuru urukundo rwa The Ben na Pamela, abantu benshi bavuga ibyo yaba ari ukuri cyangwa se ari ukubeshya. Rero noneho bo bazabyivugira, bazabisangiza abakunzi babo, aho noneho bazagaragaza cyangwa se bazashyira hanze uburyo bakundanye, urugendo rw'urukundo rwabo muri rusange. Indi couple twavuga ko ikunzwe cyane hano mu Rwanda ni inkuru ya Muyango na Kimenyi. Muyango na Kimenyi bakoze ubukwe nanone muri uno mwaka dutangira mu kwezi kwa mbere. Bakoze ubukwe aho bari bamaze igihe babana nk'umugore n'umugabo. Rero nyuma baza kubana mu buryo bakora ubukwe bwabaye bwiza, mbese bwavugishije abantu benshi, mbese ku mbuga nkoranyambaga, bwatetije imbuga nkoranyambaga. Kuri uyu munsi rero bari kumwe noneho mu buryo bwemewe imbere y'Imana ndetse n'imbere y'amategeko, kuko bakoze ubukwe. Ubu rero ni couple iryoshye, couple nziza, abantu bishimiye kandi nayo iryoshye yishimiye, mbese uko bareba ubona nyine bafite urukundo, mbese bakundana, ari couple nziza cyane. Iyi couple rero nk'ibisanzwe n'ubundi basanzwe bizihiza Saint Valentin, kuko
muri Saint Valentin zagiye zishira n'ubundi zagiye zitambuka, wabonaga ko kuri uwo munsi habaga ari umunsi udasanzwe kuri bo, kuri ino couple y'aba bombi ya Kimenyi na Muyango. Wabonaga ko ari umunsi nyine udasanzwe ko barawizihiza, bakambara neza, bagasohoka, mbese ukabona barishimye, mbese ukabona ni couple nziza cyane. Sosiyete Akagera Aviation ni sosiyete mu minsi ishize yashyize itangazo cyangwa se amarushanwa bateguye ku mbuga nkoranyambaga zabo, bashyiraho iryo tangazo aho hano amakupure atandukanye cyangwa se bari gutanga impano ku munsi wa Saint Valentin bijyanye n'amakupure atandukanye, aho couple zitandukanye zagombaga guhatana gutsindira kino gihembo. Iki gihembo rero cyari kimeze gite? Ni igihembo cyo kuzatembereza couple zizaba zatsinze cyangwa se couple izaba yatsinze, aho couple yatwaye kino gihembo izatemberezwa n'indege ya kajugujugu, bakabakura hano i Kigali bakabajyana mu Birunga i Musanze, bakajya kwizihizayo Saint Valentin yabo, bakaryoherwa, bakarya, bagafata lunch ndetse n'ibindi, ubundi bakabacyura bakabagarura n'ubundi i Kigali. Mu makupure rero atandukanye yahataniye kino gihembo, aho harimo couple ya Naomi ndetse n'umukunzi we, hamwe na couple ya Kimenyi ndetse na Muyango. Mu makupure atandukanye rero yahataniye kino gihembo ni couple ya Muyango ndetse na Kimenyi, nibo batwaye kino gihembo cyangwa se begukanye kino gihembo, aho ku munsi wabo wa Saint Valentin ejo ari wo munsi turi kuvugaho n'ubundi bazatemberezwa n'iyi kampani izabatembereza ndetse nka gift y'umunsi wabo. Rero nibo batsindiye kino gihembo. Ni mu makupure atandukanye yagiye yahataniye kino gihembo, aho Naomi n'umukunzi we n'ubundi bari barimo, ariko Muyango na Kimenyi bakaba aribo batwaye kino gihembo. Rero ni couple nziza, n'ubundi ni couple turi kuvugaho ya Kimenyi ndetse na Muyango, couple igezweho kandi ikunzwe cyane, ubona ko bishimiye, bakundanye, cyangwa se urukundo rwabo rukura buri munsi. Ni ibintu byiza kubona nyine abantu b'abastari cyangwa se umuntu agenda akaba umusitari akagira n'urugo. Ni ibintu biba bitandukanye, abantu benshi baba batamenyereye kumva ko abastari bashobora gushinga urugo rugakomera. Mu zindi couple rero navuga ko dutegereje kubona ibitangaza, cyangwa dutegereje kubona uburyo bazabitwaye kuri Saint Valentin, cyangwa se baryohewe n'iyi Saint Valentin, byanze bikunze bazaryoherwa nayo. N'ubundi ni Naomi tugarukaho ndetse na Michael, umukunzi wa Naomi, kuko iyi ni couple n'ubundi yagaragaye, imaze igihe igaragaye cyangwa se imaze igihe ikundana, ariko uyu mwaka muri uyu mwaka dutangiye ku itariki ya mbere nibwo uyu mukobwa bamupropose, cyangwa se umukunzi we yamupropose, amwambika impeta ya fiançailles. Ubu rero bakaba bari mu munyenga w'urukundo. Ni Naomi ubona ko wishimye. Nakunze kubivugaho kenshi mbigaruka ndavuga ngo Naomi iki ni cyo gihe cye, ni umuntu uri mu bihe byiza, ni umuntu uri mu bihe bye, twavuga ko ari ibihe bye, yishimye cyane, ari mu munyenga w'urukundo hamwe n'umukunzi we. Rero iyi couple rero n'ubundi twitezeho ko izatwika, cyangwa se kuri Saint Valentin izaba imeze neza, cyangwa se bazayizihiza mu buryo butangaje, kuko bagenda bagira iminsi mikuru itandukanye, aho muri n'ubundi kuno kwezi dore ko banagirira isabukuru zabo, cyangwa se igihe bavukiye kibera mu kwezi kumwe, mu kwezi kwa mbere. Ku masabukuru yabo rero ya buri umwe babaga barafetaga, ukabona bakoze ibirori, buri wese yishimiye undi ko yavutse, bagakora ibirori. Rero ntabwo twacikwa no kubona kuri Saint Valentin uko bazaba bameze. Rero reka twitege ko bazakora ibintu bitangaje, cyangwa se ni couple izaba yishimye, ndetse couple nyine izaba yishimira Saint Valentin yabo bitwa nk'umufiance, nk'abantu bitegura kurushinga. Ni couple rero nziza cyane, nayo twavuga ko twiteze byinshi kuyibonaho kuri no Saint Valentin, cyangwa se bazaryoherwa ni Saint Valentin. Indi couple twavugaho ni couple ya Kenny Sol n'umukunzi we. Kenny Sol watunguranye muri uno mwaka, kuko abantu benshi ntago bari babizi, ntago bari bazi amakuru ye ku bijyanye n'urukundo, benshi ntago babinabitekerezaga, ariko Kenny Sol yaratunguranye ahita yerekana umukunzi, already ahita amujyana no mu murenge, bakora umurenge. Ubu ngubu rero ni couple nayo izizihiza Saint Valentin, twitezeho ko nayo izaba iryohewe na Saint Valentin muri uyu mwaka. Amakupure ni menshi atandukanye mu byamamare byacu mu Rwanda. Hari abamaze igihe babanye n'ubundi bakomeza kwizihiza no munsi wa Saint Valentin,
hari n'amakupure mashyashya ari kugenda agaragara mu byamamare bitandukanye hano mu Rwanda. Rero nabo ku munsi w'ejo nyine reka buri wese na kupure cyangwa se buri wese n'umukunzi we bifurize kugira Saint Valentin nziza, umunsi w'abakundana mwiza, mbese muzaryoherwe, ibintu bizabe byiza cyane kandi urukundo nyine rubarange cyangwa se urukundo ruturange, n'ubundi mukomeze kuryoherwa n'ibihe byiza muri uyu mwaka. Rero Saint Valentin nziza ku bantu mwese mutega amatwi Passion is News.